mwiterambere nyaruka nk'umurabyo mu mparirwa mihigo za Nyamagabe. Urugaga rw'abagore rusemeke ku muryango FPR Inkotanyi bahize kubigiramo uruhare rutaziguye bafatanya n'abandi kuzamura Nyamagabe. Mu kubigeraho ubufatanye butaziguye nibwo bwabaye kwisonga, kandi uyu munsi bigeze heza mu nzego zose, haba mu bukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Ngeze heza ndashimira Kagame Polo n'urugaga rw'abagore FPR, barakabyara barakabaho, ndabemera cyane ko bankiza heza. Sinakarabaga intoki zari zariyashije aramaga. Gahunda hawe izina ry'iriba rya Masenge yabaye intangarugero mu gufasha abangavu kumenya byimbitse ubuzima bw'imyororokere no kurwanya abashuka bakabikira ejo hazaza habo heza. Iriba rya Masenge uyu munsi riragaragaza ubudasa nk'uko abakobwa babyivugira. Iriba rya Masenge ni ahantu duhurira tukaganirizwa uburyo bwo kwigira no kwirinda inda zitateguwe no kwirinda ihohoterwa. Mbere tugitangira twahoraga buri cyumweru rimwe cyangwa kabiri bitewe n'ikiganiro twashatse ko baduhugura. Rero inyungu byatugiriye byafashije abakobwa kwirinda gutwara inda, kumenya kwigira bakagera aho bava bakagera, bamwe bagatangira gukora, umuntu yabona igihumbi agatangira agacuruza, agatangira bakatuganiriza, n'ababyaye ngo barekeraho bisubireho, nabo bamwe barafashijwe bakajya birinda kongera gushuka n'ibibonetse byose. Abakobwa babyariye iwabo, urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi barabegereye babafasha mu bujyanama basubiza ibyiringiro by'ejo hazaza, ariko kandi banabafasha gusubira mu ishuri, abandi bahabwa inkunga izabafasha mu kwiteza imbere. Uyu munsi barashimira urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi. Nari ngeze mu wa kabiri mfite imyaka 18, ubwo noneho umunyeshuri mugenzi wanjye twiganaga arashuka biraba nyine, ariko nyine umubyeyi wanjye asigaranye yafashije kwiyakira hamwe n'abari abadamu, bambwira ko bigo kinyine bishoboka nkomeza kwihangana, ubundi bwo umwana yazakura nkazasubira ku ishuri ko bazafasha. Nayifashe korona ikirangira, ndangije nyine ndabyara, maze kubyara urugaga rw'abagore bakangira inama ngo nzasubire ku ishuri mbanze ndangize. Nasubiye ku ishuri nubwo bitari byoroshye, nagiyeyo ndiga, nakoze examinationali ntegereje amanota. Barafashije cyane, nkugira iki kibazo babashije kuza kumba hafi baranganiriza, ampa icyizere cyo kutiheba, ngomba gusubira mu ishuri ubuzima bugakomeza, bafasha kubona rino tungo, bayimpaye nta kiguzi, mu minsi iri imbere nyitezeho ko ishobora kubwagura nanjye ikabasha kuneza imbere, yabwagura nyine nkabonamo n'andi mafaranga nkagenda nongera ngira nanjye icyo ngura kineza imbere. Imbere yanjye ndateganya yuko nziga ngatsinda neza, kandi nkateganya ko ejo hanjye hazaza hazaba heza njye n'umwana wanjye. 100 women, gahunda yagaragaje ubudasa mu kubakira ubushobozi abagore batishoboye. Uyu munsi abahawe amafaranga 100,000 ibikorwa byabo birivugira, kandi bose intero ni ugushima urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi. Maze kuma 50 ndagenda nkuramo ingurube nyicunga neza, ingurube irakura yandi ya nyuma nanone 50, ubwo ni ukuvuga n'ijana bampaye. Ubwo rero ni 50 ndagumya nguro dusaka ndatutwara neza, njye no mugashyira hamwe ngo barampa yangu benda igurisha nkuramo inka. N'ubu nari natemye ejo. Nanone nzongera nkime nanone ejo bundi. Ntimu dusaka njye no mugashyira hamwe, agashyira hamwe karampa nungaho kwa yangurube, nabwo yindi nanone nayo inguze yakabwana. Ndagurisha noneho ngura akasima ndubaka ndanayizamura. Twanshimira umusaza. Mubwire guki? Umusaza uhuriza ati hari agakecuru kari karigunze katagira epfo na ruguru, atari ko noneho ataragushima cyane. Mama 100,000. 100,000 ndabikoresha nyine ngura minguru. Inguru birabwagura. Maze kubwagura ndituye. Maze kwitura nyine izisigaye yabwaguye bwa kabiri, aya mbere nyine narayakoresheje.
nakoresha nyine ngura sondori byose nyine ndakora no kunzu nyine ndakora ndangije izindi nyine yabwaguye nzishyira mu biraro nazo ndazorora hano ndacyakomeje kwiteza imbere nyine kandere yarabyaye ibyara ubwa kabiri ibyaye ubwa kabiri ibyara ibibwana birindwi muri birindwi ibibwana bibiri narabigurishije kugira ngo bibashe gutunga nyina bitunge n'izindi zisigaye aribwo navanagamo iyo ngiyo nanjye ni noroje mugenzi wanjye nanjye ndabashimira cyane bitewe n'umubyeyi nyakubahwa Perezida Paul Kagame waduteye inkunga gufatanyije na bagenzi be nanjye ndamushimira Fpr ntoranyije bantoye mu mugore umwe mu murenge bamaze kuntora bampa inkunga y'ibihumbi ijana kumva ndishimye niyo mpamvu ushobora gushyiraho n'akantu nashimire Fpr Fpr oye Paul Kagame oye arasobanutse kandi arashoboye ntituzamutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere nafashe ibihumbi mirongo itanu kugura mu ingurube maze kugura mu ingurube hasigara andi mirongo itanu muri sako ubwo nagiye kuri turu ya kabiri nkura mwe andi mirongo itanu yarasigaye ngura ino hene nayiguze mirongo itatu iyo yabyaye tubiri ubwo nayiguze mirongo itatu ubwo makumyabiri yarasigaye nafashe icumi ndiguramo imiti y'aya matungo n'ibyo kurya irindi cumi ndiguramo inkoko inkoko naguze zari eshanu ariko ubu ngubu hasigaye inkoko eshatu kuko nafashe ebyiri ndazigurisha ndagenda nongeranya n'amafaranga nari nkuye mu itsinda nari maze kugabana mu itsinda ngura mu iriya hene yindi mureba hariya hepfo nashimira na Fpr cyane yanteje imbere nkaba mpagaze aha ngaha mpagaze urugaga rw'abagore rusabikiye ku muryango wa Fpr Inkotanyi mu karere ka Nyamagabe rwafashije by'intangarugero abataragiraga aho baba ngo batandukane burundu no gucumbika maze rwubakira abatishoboye amazu meza abereye abanyarwanda abatujwe muri aya mazu meza bubakiwe barashima cyane urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango Fpr Inkotanyi njye nyine mbere nari icumbitse ahantu umuntu aracumbikira ubwo nyine nari maze gutana n'umufasha nyine ubwo rero nza kubona umuturage aracumbikira ubwo amaze kucumbikira nyine mbona abayeho mu buzima nyine bumeze gutyo nyine umuntu ukaba bigoranye yego nuko leta reza kumbwira iti niba ufite ikibanza ati shaka ukuntu wabona ikibanza tukubakire yego rukanga mbona ndarubonye ubwo rero maze kurubona rero baragomeza bama imiganda yo kurobeka niyo gusubiriza yego ndangije bamaze kusubiriza nibwo rero bashyiriragaho n'igishahuro baragitera igishahuro kivuga ndavuga ni nanjye nabona haguma hameze gutya ubwo nanjye muyo nakoreraga nyakabyizi ngenda bama 700 nkoraho 200 nyarya 500 nkoraho nyatera nkayahemba umufundi ubwo nibwo natwazaga aka gacanga nyine ubona mpemba umufundi akantereraho ngo amaze kukanira nyine nuko ubu niko kuhabona hasa gutya baraje bakajya bafasha tugafatanya tukayitekera turanayisubiriza ubu si mbere none se mbere ko natagiraga aho mba ubu nsigaye njya gucishura nkabona aho nyiteka perezida ndamushima cyane n'ubu mubonye namuhobera nuko batageze hano niwe watumye mbona ahantu inshingano z'inyabutatu zifasha umuryango kubana neza biganisha ku iterambere rusange ry'umuryango abagore bibumbiye mu rugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango Fpr Inkotanyi bazihaye agaciro maze bafasha mu kurandura amakimbirane mu miryango ababanaga nabi uyu munsi barashima uko babanye neza iyo bafashije kwiteza imbere twari tubayeho mu bihe twabaga mu bintu by'amakimbirane ayo makimbirane rero ntabwo nta kintu yatugezagaho uretse guhora turwana gusa tugira gute ku byerekeranye n'umutungo w'urugo urebye narawihariraga akenshi ugasanga wibere ku rubanjyana mu kabari kwinywera amayoga ubundi amakimbirane muri makeya yaterwaga hari no kumva ko ariwe ugomba kujera imitungo yose akaba ariwe ugomba no kuyiharira muri make yumvaga nta kintu tugomba gufatanyamo na kimwe cyangwa ngo tube twajya inama uyu munsi ndishimye kubera ko icyo gihe sinashoboraga no kujya mu matsinda kubera n'igitsure ariko kugeza iki gihe nanjye njya mu itsinda nk'abandi badamu nkabasha nko kuguza nkagura icyo nkeneye
kugeza ubu ngubu nanjye nshobora kujya kwihahira umunyu nkigurira isabune nkagura inkweto z'abana rwose numva nezerewe kuba abana dushyize ku bantu bagomba kuza gutanga ubu buhamya umuyobozi w'akagari nuko azi neza ko twahindutse akabazi neza ku iterambere dumaze kugeraho rishimishije iterambere ubu ngubu keraho nta nubwo nagiraga n'ipantaro yo kwambara nta shati nagiraga ko ari ukuyibwira mu kabari kwinywera inzoga gusa nkumva ko ari ibyo ngibyo ariko muri iki gihe rwose nsigaye numva nanjye ntekamye nyizwe nsigaye nshimishijwe n'ukuntu none nsigaye ntunguka mu rugo n'abantu bavuga bati papa mudamu wanjye abasha kumumenya ko ibyapfaga ubusa bigomba kumugurirwa agomba kubonamo umwenda wo kwambara nkabona ko byapfaga ubusa bigomba kuvamo amafaranga yo gutangira abana mituweli umuryango wanjye nta muyobozi w'akagarukiza kwirwa ambaza amafaranga ya mituweli nari mfite inzu nabagamo itari ishimishije ubu niyujurije inzu irapavomye inyuma irateye sima nirakinze n'inzugi za mitarike cyane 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 munshimirire nyakubahwa perezida wacu mubwire uti umushimire ko yakoze cyane abadamu natwe yagize ikintu atumarira cyane kuko ubu ngubu natwe dufite ijambo ikindi cya kabiri yatugeje mu matsinda tubasha kuganira n'abandi badamu tukajya inama ku bitekerezo tukagira icyo twunguka kugeza ubu ngubu twagize iterambere rikomeye uzamunshimirire nyakubahwa perezida wacu Kagame abagore bari mu rugaga rusamikiye ku muryango wa Fpr Nkotanyi bambariye gutsinda kandi babigezeho uruhare rwabo ruragaragara kandi inzira barayikomeje imparirwa mihigo za Nyamagabe urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere